Hamwe na chairman w'ikipe ya APR ahangaha aho tumaze kugera mu mujyi wa Cairo mu mukino wo kwishyura n'ikipe ya Pyramide. Chairman, nyuma aho ikipe imaze kugerera hano, cyane cyane ku ngendo ziza muri ibi bihugu by'Abarabu biba bigoranye akenshi kuri trajet nyinshi, urugendo mwarubonye bute par rapport yuko mwaruteguye na délégation muyoboye uko ihageze? Murakoze cyane. Twashima muri rusange ko byagenze neza, kuko amasaha twarateganije guhagurukira Kigali niyo twahagurukiyeho. Tugera Addis ku gihe cyateganijwe, duhaguruka igihe cyateganijwe Addis, ntabwo twatinze muri transit, ari nabyo kenshi bivunana turi Addis. Tugere Cairo naho igihe habura iminota 10 mu gihe cyateganijwe. Cairo tuhasanze abavandimwe bacu baje mbere, harimo abanyamakuru, harimo n'abafana. Bo bahageze nabo mu rukerera baratwakiriye, twakiriwe na liaison ya Pyramide, twakiriwe na ambasade y'u Rwanda mu Misiri, numva nashimira cyane bw'umwihariko, kuko ibintu byo gusaba visa on arrival urabona ko babyikoreye ku giti cyabo, twebwe tugenda dutambuka. Navuga general ko urugendo rwabaye rwiza. Biraza kutwaffecta kuko tuhageze bukeye, bitwaffecte mu kintu cyo kuruhuka, aho bidusaba, ntekereza ko bidusaba yuko umutoza ibyo ari byose imyitozo iza kuyishyira amasaha nimugoroba. Ndumva ahandi navuga ko byagenze neza cyane. Ngira ngo kwakirwa neza ni kimwe, ngira ngo reka tuvuge ku ntego noneho. Kuhagera ikipe yahageze, ariko mu by'ukuri izanywe n'iyihe ntego, cyangwa ku basigaye mu rugo bamenye ko APR ihagurukijwe i Kigali n'iki kiyizanye ahangaha guhangana na Pyramide? Murakoze cyane. Twaje tuje gushaka qualification, ntabwo twaje muri promenade, twaje gushaka qualification. Twabonye iwacu ko ekipe ya Pyramide ari ekipe ikinika. Dufite abakinnyi b'inzobere, baba ari Abanyarwanda, baba ari abanyamahanga. Twiteguye kuza gukina umupira, twiteguye kuba twabonye intsinzi, ibindi rero by'ikibuga, ariko twiteguye kuza turebe ko twaba qualifié, nicyo cyatuzanye aha. Ni jyewe gushima, ndashima abantu bose badufashije gutegura uru rugendo, yaba ari FERWAFA, yaba ari minisiteri, yaba MINAFFET, nawe murabona ko yagize uruhare rurimo aha, baba media iri aha, ndetse n'ubuyobozi bwa APR muri rusange. Urabona kugera ubu uko twabiteganije, ndabona ko byagenze neza. Ahasigaye ni ugukomerezaho, tukareba ko tugerageza kuba organize bishoboka. Hotel twayibonye, tugiye gufata ibyumba. Hotel ni The Guards Hotel, iri hafi y'ikibuga cy'indege, nabyo urumva ko ari na byiza, na stade ntabwo iri kure y'aha. Urumva ko ibyo bintu byose biri budufashe mu rwego rwo kwitegura. So murakoze cyane mwese.